abana akaramata kugeza ubwo tuzatandukanwa n'urupfu cyangwa Yesu agarutse kujyana itorero rye ryera amashyi menshi wambitse impeta y'urukundo ngusezeranya ko nkweguriye ibyanjye byose mbihamije mu izina rya Data wa twese n'umwana n'umwuka wera amen gusezeranya ko mweguriye ibyanjye byose mbihamije mu izina rya Data wa twese n'umwana n'umwuka wera amen amashi menshi. I am Yahweh. Amen. Hallelujah, hallelujah. Zaburi nshya.
hadabarukwe mu rusengero mana mu nzu yawe kandi tugushimiye ibyiza byose wateguriye uyu munsi wa none wafashije abashyitsi bacu mu rugendo wabarinze none gatangaho amahoro natwe turinze uwiteka imana yakidukunda tugushimiye muri kano kanya turi imbere yawe ubwoko bwawe abakozi bawe turagushima ibiza byose wakoze mu bitambutse uyu mwanya rero turi imbere yawe ubukwe twagukweretse mana kugira ngo witeke ubane natwe muri gahunda zose ziri imbere yawe witeke ufashe mu nzu ya gahunda witeke ufashe abaririmbyi witeke imana ufashe usezeranya umukwe n'umugeni kandi gahunda zose ziri mushakiye umwami mana nyaguhora kungo witeka tanga umugisha mana umuntu wese uri muri ubukwe witeka nyiringabo tubaha ikaze na karibu kugira ngo umwami ibyo ushima kutugezaho kuduha mwami bijyanye n'ubushake bwawe byaguheje icyubahiro umugisha ukomeza kwiyongera abaryo duha mana tubisabye imana byose mu izina rya Yesu umwami wacu dusabye amen amen amashyi ku mana numunsi utazagaruka uba rimwe gusa Yesu ashimwe wishime unezerwe ejidi nuwawe wo kurya ubusore ukawiherekeza inyuma hari wasantimetero 80 umubangamiye abicaye mukomeze mwicaye igihe cyo kurahira no gusinya turabazara imbere ku buryo murabareba neza nuri inyuma aramureba saba abadiakoni umuntu urahaguruka mu musohore hanze sawa munyemerere twubaha imana ari abahagaze n'abicaye twubahe uyu mwami wacu ko nokubaho mana turagushimiye mu izina rya Yesu turagushimiye ko watanze amahoro turagushimiye ko waturamukije turambuye amaboko biremera turambuye ingingo zose twumva birakora none tugeze kuri uyu munsi w'ibyishimo n'umunezero mwami imana yacu by'abana bacu turagushimiye ku bw'imiryango yababyaye turagushimira bw'imiryango yabaye uburere turagushimira ku bw'itorero ry'abareze uyu mwanya mwami mwanya mwiza mwanya umukozi wawe agiye guhagarara turamusengeye mbaraga z'imana zururuke zibane nawe mbaraga z'imana zimushyigikire tutatangije inamambi zose z'abadayimoni tutatangije imyuka muri iri teraniro tutatangije abadayimoni muri iri teraniro tutatangije sekibi muri iri teraniro aza amavuta y'imana manuke umushoboze mbaraga z'imana zimukoreremo kandi umwanya wose agiye kumara ahagaze mwami ntabariwe ahubwo izina rye ahabwa icyubahiro tugukomeye amashyi tukuvugirije impundu kumushyigikira kandi ukamukomeza none n'iteka ryose amen Hallelujah, hallelujah. Rakoze urangije gusenga Yesu amuha umugisha kandi amugirire neza. Turacyavuga ibyishimo by'uyu munsi kandi tubirimo uko Imana yabiduhaye. Reka nibutse abasore n'abakobwa mwihangane mushingiye ku nama z'ijambo ry'Imana umubyeyi waturemye kandi mwihangane mushingiye ku nama z'ababyeyi bababyeyi bakabaheka mu mugongo kuko ni ibikoresho by'Imana mu kubaha uburere bwiza uyu munsi ntuzabacike kuko uyu ni umunsi mwiza mu buzima bw'umuntu hano mu isi iyo uhombye uyu munsi ubuhombye ikintu gikomeye Gwerere tubasabye kwihangana mwigire kuri Savier na Egidie ngira ngo bashobora kubabera urugero rwiza ndetse nabandi tubifurije ibyo rero abasore n'abakobwa mutaragera kuri uyu mwanya kandi hamwe no gusenga twiringiye yuko namwe ari uko bizagenda nimugira kumvira no kubaha Reka rero dushimire ababyeyi b'impande zombi batahwemye gutanga uburere bwiza nk'uko Imana yababashishije kubyara kandi tunashimira itorero umubyeyi
utanga uburere bushingiye mu ijambo ry'Imana ko atahwemye nawe gutanga ubwo burere tunashimire Xavier na Egidie bagejeje kuri uyu munsi w'ibyishimo n'umunezero imbere itorero ry'Imana imbere y'Imana n'imbere y'ababyeyi babo mwese Imana ibahe umugisha muri uyu munsi rero reka dukomeze dusabe Xavier na Egidie bahaguruke ihangane muhaguruke ihangane muhaguruke Yego turabaza abakobwa bari muri riteraniro ko haba hari wigeze aganira na Xavier nyuma akaza kumuhinduka biciye mu bundi buryo tutamenye yaba hari ufite ijambo uyu munsi ati ntabwo nemera yuko uyu muhango ukorwa hari umukobwa wabo hari ndabona ntawe reka tubaze abasore bari muri riteraniro haba hari uwaganiriye na Egidie noneho uyu munsi bikaba bihindutse yarerekeje mu yindi nzira yikundiye undi bigahinduka bitarigeze bimenywa akaba hari akavuga ati nyaboneka hari uyu munsi wa none nubwo mpindutswe ariko mfite ijambo yaba hari girango no mu basore ndabona ari ntawe mwakomera imana mashyi ye turabaza mu saza w'umukobwa niba ari hano hafi niba ari hano hafi yahaguruka akigira hino akamuha ka mikorofoni kugira ngo nawe tumubaze mufungurire ka mikorofone aho ngaho urakoze cyane turagira ngo tukubaze ubukwe bugera kuri uyu munsi bufite ibyiciro babanzirizamo hari icyiciro cy'umuryango babyeyi impande zombi babanza kuganira bakumvikana iki cyiciro gisozanywa n'inkwano hakabaho n'icyiciro cya kabiri cy'amategeko agenga ubuzima bw'abaturiye igihugu mu mibanire yabo nacyo kibaho mu gusezerana mu buyobozi bwite bwa leta batubwira niba ibyo byarabayeho byararangije gukorwa cyangwa bitarakozwe ibyo byarakozwe mumumpera amashyi cyane turagusaba rero n'ikimenyetso cya kabiri uratambuka witonze fata akaboko ka mushiki wawe ugahereze Xavier kugira ngo tumenye ko byakozwe koko ugarukiraho ntuje kure amashi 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 urakoze cyane Yesu aguha umugisha wakongera ugasubira mu byicaro aho wari wicaye abarimo gufata amakuru namwe muyakurikirane neza hatagira aza kubacika turagira ngo tubaze umubyeyi itorero ko muduha uburenganzira mukatwemerera kugira ngo dusezeranye Xavier na Nirere ubwo tumaze kubona uyu munsi ibiwubanziriza byarakozwe byose
murarambura ibiganza muvuge ngo tuguhaye uburenganzira. Ye murakoze Yesu abaho umugisha. Reka tubasabe bicare gatoya kuko ibyo tugiye kuvuga si iminota myinshi, ni igihe gito ariko ntabwo turabivuga bahagaze. Reka tubafashe bicare. Turagira ngo mudutege amatwi mwumve icyo Imana ivuga kuri uyu munsi mu kintu cyanejeje Imana kandi cyiza irema ibintu byose mu gitabo cy'itangiriro mu bice bibiri ku murongo wa 18. Imana yaravuze ngo si byiza ko uyu muntu aba wenyine, reka muremere umufasha umukwiriye. Muri iryo jambo harimo ingingo zikomeye ariko ikintu kirimo cyane ni ibyishimo Imana yagize ibonye yuko Adamu adakwiriye kuba wenyine, imuremera umufasha umukwiriye. Mpamvu rero nuko iyi ngingo igendana n'uvuka uwo ari we wese, igihe kiragera bikagera kuri uyu munsi Imana igategura kandi yarangije gutegura nanone uko yabonye ko umugabo adakwiriye kuba wenyine igategura uwo bakwiriye kubana nk'uko uyu munsi biri. Muri iyi ngingo hakabonekamo nanone indi ngingo ikomeye yo kwerekana yuko umugore ari ingenzi mu buzima bw'umugabo. Umugore ni ingenzi mu buzima bw'umugabo kandi umugore ni mwiza cyane nanone mu buzima bw'umugabo. Dukoresheje aya magambo ushobora kwibaza no gutekereza amahane abaho, hakabaho divorce, hakabaho no kwicana mu buryo butandukanye, ingo zigasenyuka, ukibaza ngo bigenda bite. Nta handi bikomoka burya ni icyaha, nicyo cyazanye ibyo. Ariko mu buryo bwo kwizera Imana no kuyubaha, Imana ubwayo irinda urugo. Irinda urugo kuko umwanditsi umwe wa Zaburi yaravuze ngo iyo Uwiteka atubatse inzu umwubatsi wayo yubakira ubusa. Bishatse kuvuga yuko ingo zacu zikwiriye kubakwa n'ukuboko kw'Imana. Muri iyi ngingo tubonamo umugambi w'Imana. Iyo dusomye igitabo cy'umuhanuzi Malaki bice bibiri ku murongo wa 15, Imana yabwiye Abisirayeli irababwira ngo igihe yaremaga umwe suko itari ifite umwuka usagutse cyangwa imbaraga zo kurema undi nk'uko yabanje kurema Adamu imukuye mu mukungugu. Ahubwo impamvu Imana yaremye umugore imukuye mu rubavu rw'umugabo kwari ukugira ngo urubyaro ruzakomoka hagati yabo ruzakure rwubaha Imana. Bishingiye kuki? Tugarutse mu murongo wa 24 muri bya bice bibiri igitabo cy'itangiriro. Adamu amaze kubona Eva yaravuze ngo uyu ni akagufwa ko mu magufwa yanjye ni akara ko mu mara yanjye, bivuga ko we n'umugore we ari umwe, nta kintu gikwiriye kubatandukanya cyangwa ngo hagire icyajya hagati yabo cyababera impinduka ivuga ngo njye nakomotsa hanjye nakomotsa. Burya rero umugore akwiriye kumenya ko iwabo inkomoko ye ari mu rubavu rw'umugabo, ibyo akabizirikana. Impamvu Imana yavuze ngo kwari ukugira ngo urubyaro ruzabakomokaho nuko ubwuzuzanye, ubufatikanye, ubwubahane, guhana agaciro, kumenyana kwabo byari kuba ubuzima bw'abana babakomotseho, abantu bakororoka muri ubwo buryo bafite indangagaciro nziza bakomora ku babyeyi babo. Ibindi biza nyuma ushobora gutekereza ibyo ni ibijyanye n'icyaha cyagiye kizana amakimbirane, kikazana ingorane, kikazana ubutandukane,
ariko suko imana yari yarabiteganishije sinuko yabiremye yari yararemye umuntu ari mwiza ari nayo mpamvu yavuze ngo si byiza kuyu muntu aba wenyine ari nayo mpamvu Adama amaze kuyibona waruremwe muri bwa buryo bwiza yanejejwe numvuye mu rubavu rwe aramumenya asanga ari wewe aricyo gitume yavuze ngo nakagufwa ko mu magufwa yanjye nakaraka mu mara yanjye amwita izina umugore kuko yakuwe mu mugabo dushingiye kuri ibi rero twavuga ngo Xavier na Egidia uyu munsi wa none nuwanyu mu minsi mwari mumaze mutaziranye ntimwari kumenya ko muzamenyana ariko umwami Imana wabaremye niwe waruzi neza yuko muzamenyana mukagera kuri uyu munsi ubwo rero n'ujye umubona ujye umenya ko ari akagufwa ko mu magufwa yawe karako mu mara yawe kandi nyine nakubona amenye ko yakomotse mu rubavu rwawe igikurikiyeho umugisha Imana itanga w'abana bazakurane uburere bwiza bazavoma kuri mwe ari mwe soko y'ubuzima bw'abana banye Imana izabaha Yesu abaha umugisha mukuba ku rugo rero bifite inzira binyuramo turasoma ijambo Pahuro yavuze urwandiko yandikiye Abefeso ibice bitanu duhereye ku murongo wa 22 mu nyandiko ze yabanje gutanga inama ku mugore ranzi ravango bagore mugandukira abagabo banyu nkuko mugandukira umwami wacu kuko umugabo ari we mutwe w'umugore we nkuko Kristo ari umutwe w'itorero ari ryo mubiri we nawe ni nawe mukiza waryo ariko nkuko itorero ligandukira Kristo aba ariko abagore bagandukira abagabo babo muri byose Iyi ni inshingano muri cya gihe cyo gukumira amakimbirane muri cya gihe cyo gukumira ibibyara divorce muri cya gihe cyo gukumira ibituma haza amahane muri cya gihe cyo gukumira ingeso mbi muri cya gihe cyo gukumira ibituma abana twabyara badakurana uburere bwiza badukuyeho nuko uhagarara mu nshingano ikureba Pahuro wari umwigisha ari umubwiriza butumwa bwiza nawe yarasobanukiwe ikintu kijyanye n'amahane yabubatse ingo n'inkomoko zayo ibyo bintu Pahuro yarabisobanukiwe neza mu buryo nta muntu n'umwe utabonaga ibyo ariko atekereza kububatse ingo asanga hari ikintu umugore ashobora gutakaza cyatuma urugo rusenyuka asanga umugore akwiriye kuba afite inshingano ikomeye yo kugandukira umugabo cyangwa kumwubaha muri byose ari nacyo ubu nirere akwiriye gutegera amatwi ku nshingano imureba arangije ahuza umugore n'itorero Yesu yacunguye Yesu yabambiwe rimutegereje kuba umukiza waryo nyuma y'ubuzima dufite atekereza uko itorero rigerageza kubaha Kristo rimwubaha rite ikintu cya mbere nuko abagize itorero bamenya aho bari ahariho kuko ijambo ry'Imana riratubwira ngo naho intebe y'ubwami bwa Satani iri bamenye uwo mwanzi wabo ubahiga amanywa na nijoro iyo bamaze kumumenya cya kabiri bakora ni ukudateshuka mu gusenga icya gatatu bakora ni uko ikintu icyo ari cyo cyose gitumye usitara
waturi icyaha cyawe ugasaba Imana iki imbabazi. Ibyo rero biri muri ya nzira yo kubaha, biri muri ya nzira yo kubaha, kuko uwo wubashye ntabwo umwifuriza ibibi, ntunamutekerezaho ikibi, kandi ntiwifuza kumukorera nabi, ahubwo igihe cyose uhora utekereza kumukorera ibyiza, kandi ukanategura uburyo bw'iminsi y'ubuzima bwawe nawe, ko hagati yawe nawe hataboneka ikizinga. Pawulo rero afata urwo rugero kugira ngo yigishe abagore inshingano yabo ikihagazeho. Ikindi yavuzemo, yaravuze ngo umugabo ni umutwe w'umugore nk'uko Kristo ari umutwe w'itorero. Navuze ijambo rivuga ko umugabo akwiriye kumenya ko umugore ari ingenzi mu buzima bwe, ariko nanone umugore akwiriye kumenya ko umugabo ari uw'agaciro mu buzima bwe. Cyo gituma umunyarwanda we yaciye umugani aravuga ngo akamuga karuta agaturo. Burya yamenye ko umugabo ari ingenzi mu buzima nawe bw'umugore, kandi akwiriye kubaho. Ni ngombwa rero Jidi yakukurikiza itegeko ry'Imana kugira ngo wirinde ibishobora kuzazana ikibazo hagati yawe na Saviye. Murongo wa 25 akavuga ngo bagabo mukunde abagore banyu nk'uko Kristo yakunze itorero akaryitangira ngo aryeze amaze kuryogesha amazi n'ijambo rye, aryishyira rifite ubwiza ridafite ikizinga cyangwa umunkanyari cyangwa ikintu cyose gisa gityo, ahubwo ngo ribe iryera ridafite inenge. Uko niko abagabo bakwiriye gukunda abagore babo nk'imibiri yabo. Ukunda umugore we aba yikunda Imana idusange. Iyi ni inshingano nziza cyane, ariko kugira ngo ushobore gutunganya inshingano Saviye, ni ukubaka ikintu cyitwa urukundo. Urukundo rero rugira ingingo ikomeye, ntabwo rureba amakosa, ahubwo rureba uyakora akumariye iki, wamuzaniye iki, wamutekereje ute, ushingiye kuki, kuki wamwemeye, washakaga iki hagati yawe nawe. Iyo niyo nzira y'urukundo rwiza. Iyo ruhagaze rutyo, amakosa ntuyitaho, ahubwo ureba akamaro n'agaciro uwo muri kumwe agufitiye. Ibyo rero ni ikintu cyiza cyubaka urukundo. Muri uru rukundo rero hari ibyo ugomba gukora. Pawulo nawe yabigereranije n'uko Yesu yakunze itorero. Yakoze ikintu gikomeye, yitangiye itorero, ariko ku manywa na nijoro aribera amaso, ariba hafi, ararikuyakuya, akaryogesha ijambo rye n'amazi. Kwa kuryuhagira, cya gihe dusaba imbabazi, cya gihe dupfukama tutunyabuneka, twatekereje nabi, twavuze nabi, twarakaye byagenze gutya, tubabarire. Yesu azi icyo turi cyo muri we, azi abo turi bo muri we, kandi azi igituma turiho, azi icyatumye tubaho, azi umurimo yakoze. Ibi rero Saviye nawe ugombye kubimenya, ukamenya nirere ni iki muri jye, ni iki mu buzima bwanjye. Iyo turebye ku murongo, ntibuka neza ngira ngo ni wa 66:24 gitabo cy'Itangiriro, umugaragu wa Aburahamu azanye Rebeka, Isaka ngo amukubise amaso amubonye arishima, ngo amujyana mu ihema rya nyina aramurongora, ngo ashira agahinda n'umubabaro by'umubyeyi we nyine yari yarapfushije. Aho yahise abona igisubizo kingana nk'uko yabonaga ihumure n'inama z'ababyeyi be akibafite. Barangije gutandukana nawe, yagize ikibazo gikomeye cyane. Ndibwira ko ijambo ry'Imana ryo riratubwira ngo nicyo gituma umuntu azasiga se na nyina akajya kubana n'umugore w'akaramata, bombi bakaba umubiri umwe. Aha rero niho Yesu ahagarara akamenya agaciro k'itorero mu buzima bwe, kuko kugira ngo ribeho hari ibyo yemeye, hari ibyo yemeye gutanga, hari ibyo yemeye kwiyambura. Yiyambuye icyubahiro, yiyambuye ubwiza, yemeye kubabara, yemeye guca mu ngorane nyinshi kugira ngo itorero ribeho. Arikorera imirimo rero ituma itorero rikomeza kugira ubwiza ashaka, kugira ngo rero Egidia nawe akubere mwiza, uzabigiramo uruhare. Uramenye ntuzarya ikijumba wenyine,
ntuzafata umugati wenyine ntuzafata agafanta wenyine akanta kari ko kose ujye umenya yuko mukuriye kugasangira nande na Yejidi ibyo rero nizaba muri yanzira yo kumwereka ko mukunda kandi inshingano y'urukundo ni nziza cyane ni inshingano yuba ku rugo hafi y'ibyo tuvuze tutagiye kure cyane no kugira ngo jambo ry'Imana turireberemo ritugaragarize neza igishobora gutuma yamakimbirana tabaho icyo dukwiriye gukora kugira ngo dukumire ikintu cyari cyo cyose cyazana ibice hagati muri twe cyagisenye ingo kandi twebwe iyo dushingiye ku ijambo ry'Imana Yesu araza kubaka ingo zacu Yesu abaha umugisha kandi abagirire neza twagira ngo rero tuhinire hano izi mpuguro kuko nubundi mwarazumvise tubifurije rero kuzagira urugo rwiza twongere tubasabe muhaguruke tugire n'ibindi tubabaza kugira ngo mugire no kumwanya wo kurahira uyu munsi wa none nk'abagiye kubana batakiri babiri bagiye kubumwe mwihangane mwongere muhaguruke ibyo tubabaza turabanza kuri Xavier uraza gutega amatwi wumve ibyo tukubaza nurangiza niturangiza kukubaza kugira ngo dusubize uramanika ikiganza cy'iburyo utubwire uti ndabyanze cyangwa ndabyemeye imbere y'Imana ishobora byose iz'umutima wawe n'imbere y'itorero ryayo n'imiryango yanyu ndakubaza wowe gira imbabazi Xavier ko wemeye kubana n'uyu Nirere Egidia ngo akubere umugore mushyingiranwe mu itorero uzabana nawe mu rukundo ukurikije itegeko ry'Imana haba mu mubabaro cyangwa mu munezero arwaye cyangwa ari muzima mubyaye cyangwa mutabyaye mu bukire cyangwa mu bukene uzakomeza kumubera umwizerwa udateshutse ku nshingano zawe muzabana karamata kugeza ubwo muzatandukanywa n'urupfu cyangwa Yesu agarutse kujyana itorero rye ryera kiganza cy'iburyo tubwire uti ndabyanze cyangwa ndabyemeye akwegereze ka microphone aba bari hafi rero bahaguruke kugira ngo babegere babafashe byemera umuhamashi menshi cyane umuhamashi katubaze Nirere imbere y'Imana ishobora byose iz'umutima wawe n'imbere y'itorero ryayo n'imiryango yanyu ndakubaza wowe Nirere Egidia kwemeye kubana n'uyu igira imbabazi Xavier ngo akubere umugabo mushyingiranwe mu itorero uzabana nawe mu rukundo umugandukira ukurikije itegeko ry'Imana haba mu mubabaro cyangwa mu munezero arwaye cyangwa ari muzima mubyaye cyangwa mutabyaye mu bukire cyangwa mu bukene uzakomeza kumubera umwizerwa udateshutse ku nshingano zawe muzabana karamata kugeza ubwo muzatandukanywa n'urupfu cyangwa Yesu agarutse kujyana itorero rye ryera kiganza cy'iburyo tubwire uti ndabyanze cyangwa ndabyemeye amashyi menshi cyane amashyi menshi cyane reka rero dusabe Xavier amwegere gato amutwikurure kuko ubundi iyo amutwikurura mbere bakatubwira ngo ntabwo babishaka byari kuba ari ikosa narangiza muhobere avuga ati rwose ngibi nayibonye umunsi wa none wabaye wanjye noneho abantu bahaguruka gufata amakuru abantu bahaguruka kureba mwihangane kandi mwe kuvuga mwihaguruka nimwicaye turaza kubashyira hano mubarebe neza mukanya mwe turagushimye wa mana we urumve turagushimye wa mana we Aya mashina yawe
aya mashina yawe aya chaya mashina yawe kuri uyu munsi aya mashina yawe amashina yo aya mashina yawe aya mashina yawe aya mashina yawe Hallelujah, hallelujah. Ngaho musubire mu myanya yanyu ndatekereza ko abanyamakuru amakuru mumaze kuyafata neza muduha kanya rero dukomeze mudiyakona dusubirizeho kare akameza hari. Abarimo kubafasha mwembe mwe kwicara turacyakomeje. Yego. Abanyamakuru rwose mwihangane mwihangane mutanga umwanya mwiza kugira ngo noneho dukurikirane indahiro Xavier wasanze ariwe niwe cyangwa siwe niwe cyane ahubwo niwe cyane ngaho rero fata urwo rupapuro udusubiriremo ayo magambo ariho wemeza uburyo mugiye kubana n'ikiganza cy'iburyo bagufatire ka microphone nta kibazo jewe Girimbabazi Xavier sezeranye ndi imbere y'Imana n'itorero ryayo ko nemeye kujyana n'uyu Nirere Egidia ngo ambere umugore dushyingiranwe mu itorero nzabana nawe nkurikije itegeko ry'Imana nzamukunda yaba ari muzima cyangwa arwaye tubyaye cyangwa tutabyaye mu bukire cyangwa mu bukene mu byago cyangwa mu munezero nzakomeza kumwizerwa natesha ku nshingano zanjye sinzifuza abandi bagore tuzabana akaramata kugeza ubwo tuzatandukanywa n'urupfu cyangwa Yesu agarutse kujyana itorero ryegera Imana izabifasha amashimisho cyane yego noneho rero amen fatira Nirere mikorofone isabira yifata niwe uzukubigenza yifate nawe aramuye ikiganza cye buryo arahe jewe Nirere Egidie sezeranye ndi imbere y'Imana n'itorero ryayo ko nemeye kujyana n'uyu Girimbabazi Xavier ngo ambere umugabo dushyingiranwe mu itorero nzabana nawe nkurikije itegeko ry'Imana nzamukunda yaba ari muzima cyangwa arwaye tubyaye cyangwa tutabyaye mu bukire cyangwa mu bukene mu byago cyangwa munezero nzakomeza kuba umwizerwa nateshutse ku nshingano zanjye sinzifuza abandi bagabo tuzabana akaramata kugeza ubwo tuzatandukanwa n'urupfu cyangwa Yesu agarutse kujyana itorero rye ryera amashyi menshi noneho impeta zanyu ziri hafi buri wese afate impeta ari bwambike mugenzi we mundebe hano muzifate gutya kugira ngo abanyamakuru bafate ayo makuru ariko Xavier hari akandi ngiye kugusaba urongera ngo wamenye icyo navuze yego amavi hasi yego mukura ako kameza mugakuri ukajya ku ruhande
sawa yeah none se ko mbona mukabije kungingiriza mufata makuru harya maso yange yo ntakwiriye kureba ibi byiza yeah mwarangije gufata makuru okay ngaho rero naguhe ikiganza kibumoso mu gato kigakurikira agahera bakwegereza rwa rupapuro bagufatira mikrofoni usoma uvuga ngo nkwambitse impeta jewe gira imbabazi Xavier wambitse impeta y'urukundo gusezeranya ko nkweguriye ibyanjye byose mbihamije mu izina rya data wa twese n'umwana n'umwuka wera yego yego nawe mwishyure yego nire ngaho mukobwa wanjye Xavier muhi kiganza cy'ibumoso amajwi mugabanya amajwi mwere kuvuga kugira ngo dufate akanya ko gusenga Imana reka dusabe pasiteri murangira atuyobore mu masengesho mana turagushimiye iyo usezeranije urasohoza niyo mpamvu tugushimiye kukushoje umugambi mwiza kubw'abana bacu Egidia na Xavier barahiri imbere yawe n'imbere y'itoro ryawe mana kubazabana ubuziraherezo kugeza igihe batandukanijwe n'urupfu turabasabiye tubaturaho umugisha baho umugisha utagabanije tubaturaho umugisha mu buryo bw'umwuka mugisha mu bugingo bwabo mwami tubaturaho imbaraga zawe zikomeye cyane ububakira urugo ruhire urugo rw'umugisha urugo rw'amahoro
uzabaye hungu na kobwa mu izina rya Yesu Kristo turabasabiye turabasabiye umugisha wawe ubomeho ubane nabiteka ryose reka urugo rwabo urugo rw'umugisha reka urugo rwabo urugo rw'abanyamahoro reka bazarwinjiramo n'abanyamahoro reka mwami Imana data wa twese mwuka wera kora imirimo hagati muri bo uyu munsi wa none turawukuragije mu izina rya Yesu Kristo kugira ngo ukomeze kubana n'abiteka ryose baho umugisha baho umugisha baho umugisha mu majyana amaza baho umugisha binjira baho umugisha binjira mu rugo rwabo baho umugisha mwami igihe cyose cy'imibereho yabo twizeye ko utanze umugisha reka umugisha ku itoro ryabo kandi reka babe umugisha muri karitsiye bagiye guturamo reka umugisha mu murenge batuyemo reka umugisha ma umugisha twizeye ko utanze umugisha ku bana bawe ni mu izina rya Yesu Kristo byambaje twizeye amen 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 reka abakozi b'Imana babakore mu biganza bifuriza umugisha Muramburi biganza duha Imana icyubahiro Yesu rero aho umugisha mwongere mwicare kugira ngo tugere mu mwanya wo gusoza icyiciro tugezeho mugabanye amajwi y'ibyuma kugira ngo tuze kumvikana neza Xavier mutaricara nimuze hano ndabashaka hano Siyoni nta karirimbo ko ayi urumve turagushimye wa mana we ayi urumve turagushimye wa mana we Mashina Yahweh, ayi we ngo ya mashina Yahweh, ayi ngizimpundu nizawe, ayi we ngo izimpundu nizawe, ayi ngizimpundu nizawe, murumve turagushimye wa mana we, ayi urumve turagushimye wa mana we. Ngwa ya mashina yawe
rero dukurikirane no uyu mwanya wo gusinyira ibyo barangije kurahirira habanze musaza w'umukobwa wamaze kumutanga yigire hino musaza w'umukobwa yigire hino Jewe Pasteur Munyarukiko Andre kubw'ububasha mpabwa n'Imana n'itorero rya Pentecôte ADEPR ryo mu Rwanda uyu munsi nemeje ko igiri Xavier abaye umugabo wa Nirere Nirere abaye umugore wa Xavier icyateranijwe n'Imana mu ntaka gitandukanye kandi uyu munsi witeka abaye umugabo guhamya ibyo gushyingiranwa kwanyu Witeka abaha umugisha witeka abarinde witeka abarebe neza witeka abaha amahoro none niteka ryose mu izina rya Yesu Kristo amen ngira ngo tugeze mu mwanya wo guhumuza mwanya twari dufite ariko reka dusabe Pasteur Muzehe Haron asenga ashimira Imana uyu mwanya utambutse narangiza gusenga turasaba abantu batarenze bane kwifuriza bene data umugisha n'urugo rwiza Mana turagushimiye cyane tugushimiye umuteguro wawe tugushimiye umugambi wawe tugushimiye kujyaneza kwawe igahunda ni wayitangije kano uya gusoza muri kano kanya abana bacu uwiteka nyiringabo oh haleluya Xavier na Nirere
bamaze gusezerana imbere yawe kandi Uwiteka Imana niwe wabiteguye bityo rero urwo rwabo turusabiye umugisha Uwiteka Nyiringabo ujye wagenderera ujye waganiriza ujye ubaho hafi ujye wakomeza kandi Uwiteka Imana abantu bose mwami baje muri ubu bukwe bose niwaho umugisha oh haleluya Mana Nyiringabo Uwiteka tugwaye icyubahiro cye mwami kandi twese turi hano kubera ibyishimo n'umunezero twese tugukwe amashyi menshi cyane Mana Haleluya! Tugwaye impundu nyinshi cyane Mana! Icyubahiro ni icyawe! None iteka ryose! Tugambaje Imana mwiza Yesu mwami wacu! Amen! Amen! Haleluya! Haleluya! Uzamukunde n'igiciro gikomeye cyane imbere y'Imana n'imbere yawe! Nire nawe ubonye umugabo mwiza! Haleluya! Uruta abandi bagabo bose! Haleluya! Uzamukunde uzamubahe kandi Imana igira hafi iteka ryose. Amina. Haleluya. Nkabwira imiryango n'itorero n'abavandimwe mwese ngo murambure ibiganza muberekeze umva ngo Mana ubahe imigisha. Mana ubashyire urugo. Mana uzabahe imigisha isesekaye. Haleluya. Haleluya! Imana mashime da speciali. Aya speciali. Aya speciali mwese. Rimwe kabiri gatatu. Haleluya, haleluya! Ndayose mwarimu bosiko. Dusome ijambo ry'Imana. Lifuriza umugisha w'Imana ryo kubaka ryo kubakomeza mwemere ijambo ry'Imana muryandike ahantu muzajye murisoma haleluya igihe cyo kubara ibice bitandatu 24 ugemekanya bitandatu Imana iba umugisha haleluya reka dusome ijambo ry'Imana igitabo cyo kubara 23:24 Uwiteka aguha umugisha akurinde. Uwiteka akumurikishe amaso ye akugirire neza. Uwiteka akurebe neza aguha amahoro. Mwari mubiri none mwari umwe Imana ibuzuze mu izina rya Yesu. Murakoze ni icyo mbifuje imbere y'Imana. Mana umugisha. Yesu ashimwe. Haleluya. Natwe ku itorero rya Rukumo ya kabiri reka nsabe ababyeyi barambure ibiganza bahe ikaze asifiwe mu ruganda rw'ababyeyi mu ruganda rw'ababyeyi ba Rukumo ya kabiri ababyeyi muhe ikaze twungutse mu Kristo mushyashya abiribona mwihangane mwaraturereye Imana ibahumugisha haleluya abagabo duhe ikaze sifira basabiye abagabo tumurambure Wake up! Ngiye kubaha ijambo ry'Imana rigufi dusanga mu gitabo cya Yeremiya ibice 39:12. Safiye turishimye ko Imana isohoje ibyo yavuze. Aravuga ngo umujyane umumenye n'ugira icyo umutwara. Ahubwo icyo azakubwira cyose ari cyo uzamukorera. Mwakire ijambo ry'Imana. Amen. Murebe. Icyo azakubwira cyose abe tuzagira gute? Haleluya. Iryo jambo urizirike ku nyinshi z'umutima wawe. Mujye inama. Oh, yeah.
Jesus,
bwawe Amagare n'amafarashi, ubambutse inyanja.
Yego. Yo,